urabibona ko ahantu ndi nyine ni muri ghetto mwasanze hano ni homba ahangaha mubona niho Imana yanzanye iba incumbikiye ahangaha. Paulo niwe wavuze ijambo ryiza cyangwa indirimbo yaravuze ngo mwisi turabashitsi. Ukuntu Imana ijye ivuga ngo ahantu wasebeye ni heza gutabarira topi destiny. Ariko se buriya iyi ni ya Freemax TV ndabasoje mwese mukomeje kurikira ndetse no kuba hafi Freemax TV n'ibigano tugenda tubagezaho kandi nkomeza kwibutsa batarakora subscribe kuyikora kugira ngo namwe mudacikanwa n'ibiganiro n'inkuru nziza zitandukanye tugenda tubategurira hirya no hino. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Uyu munsi twanyarukiye mu murenge wa Kimironko hazwi nko mu Nyagatovu ni mu karere ka Gasabo. Tugiye kuganira n'umukristo Kristo mu itorero rya ADPR hano muri Kimironko, akaba agiye kutugezaho ubuhamya kuri uyu munsi yaduteguriye ku buzima bwaho Imana yamukuye ndetse naho imugejeje kuri uyu munsi. Uratangira kwibwira abakurikiye Freemax TV. Murakoze, banje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amazina nitwa Mukankurunziza France, ariko abantu banzi ku izina Cynthia ari ryo ry'ubuhamya. Okay. France bakunda kwita Cynthia kubera izina ry'ubuhamya. Cynthia ryaturutse ni ry'ubuhamya gute? Cynthia anacuruzaga akabari cyangwa se nakoraga mu kabari imbere ntari nakizwe. Abantu bakurikiye Freemax bashobora kwibaza France twasuye uyu munsi ninde ni muntu ki? Murakoze, nkuko natangiye mbibwira amazina Cynthia ryaturutse natangiye nkora akabari ariye mu izindiro kwa Nayinzira, ariko nyuma yaho nza kugirirwa ndabivuga ko ari umugisha kuko nyuma yaho naje gushinga akabari kanjye Control Technique ndahakorera. Nyuma yaho nkorera za Nyabisindu hariya mu marembo. Ubwo rero niho Imana yansanzemo agakiza. Yego. Nyuma Cynthia munsi tugiye kuganira uduha ubuhamya bwawe. Ubuhamya bwawe bushingiye kuki? Ubuhamya bwanjye bushingiye guhindura abantu. Urumva nacuruzaga akabari ndi umusitari, nakoraga ibintu byinshi. Nakoraga akabari ariko hagati uko nshinga akabari nabanje guca mu bundi buzima bukomeye, nkora akazi ko mu rugo, ncuruza Airtel, nakoze ibintu byinshi, ariko ahantu Imana yankuye ikahamfatira ni mu kabari nyine impindurira ubuzima ngo nduvuga butumwa bwiza. Hanyuma mbere yuko France cyangwa Cynthia ugera hano i Kigali, ubundi inkomoko yawe ni hehe? Mvuka mu karere ka Gatsibo, hari ku Rwibutso. Wageze i Kigali ryari gute? Wageze i Kigali muri 2000. Icyo gihe ufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka sinibuka. Waje uti byagenze ute kugira ngo uze i Kigali? Byagenze bite kugira ngo nzi Kigali nari maze kubyara umwana, naho mfite imyaka 16 cyangwa se 15 hagati yaho. Hanyuma maze kumubyara nahise nzi Kigali, ntabwo nigeze nguma mu rugo, nubwo nigeze murera, byarangiye nza gukora akazi ko mu rugo, ariko nabwo nagatinzemo. Ubwo rero n'ubuzima bwanzanye muri make. Yego. Wenda utarakomeza, umwana wamubyaye gute byagenze ute? Warigaga cyangwa ntibigaga? Nigaga mu wa 6 amashuri abanza. Natwaye inda turi bugiye gukora icya leta, nibwo namaze kumenya ko ntwite, birangira neza naho ngaho nagarukiye. Hanyuma France twagusuye uyu munsi, ufite ubuhamya bwawe bumeze gute? Okay, ubuhamya bwanjye ahantu butangiriye ni uburyo Imana yampayemo agakiza. Yego, mvuka mu karere ka Gatsibo, mvukana n'abana 6, 2 barapfuye. Ubwo rero ndo wa kabiri, ningera urubyaro rwa mama mu nda ye, ndo wa kabiri. Hanyuma papa wacu yarapfuye kera, turi kumwe na mama gusa. Yapfuye ufite imyaka ingahe? Yapfuye ndi muto,
yapfuye nkiri ku ibere nari mfite nk'umwaka umwe. Imana yagusanze mu Gakiza ucuruza akabari? Yego nacuruzaga akabari. Hanyuma icyo gihe cyose se Imana yaragusanze ntago wasengaga, wari ubahe ubundi mu buzima bumeze gute? Okay, ntago nigize nsenga kuva nagera i Kigali, ntago ninjiye mu rusengero kuko nari mbizi ko Imana ibaho cyangwa se ivuga kuko iwacu n'abarokore. Nirindaga rero kuba najya ahantu hari urusengero cyangwa ngo mpure n'abantu basenga kuko nari mbizi neza yuko uko bizagenda kose Imana izamagakiza. Ubwo rero ntago nigize njya mu rusengero, cyakora nigize njya mu rusengero rw'abadive, nasengeyeho nka gatatu. Hanyuma ibyo nakoraga ibyaha bigiye bitandukanye, ariko najya gusenga nkumva Imana usivuga. Igihe naviriyeyo natashye ariko bagiye gutanga Bibiliya. Hanyuma mpita nitahira, nari mfite abakiriya benshi rero bari baje mu rugo ko nafite abantu benshi tuziranye, aho nagiye nkora abakiriya bose nagiye mbasuganya, mbaha nimero zanjye bakajya baza kunywera iwanjye. Aho ngaho rero mu badive navuyeyo bagiye gutanga Bibiliya, mpita mpagarara gukizwa. Urusengero mpita ndukatira nyine ndigendera. Ubundi wavukiye mu barokore, ni iki cyari cyatumye ujya mu badive? Ni uwuhe muhamagaro watumye werekeza aho ngaho? Okay, n'ubundi navukiye mu barokore, natangiye niga mu mwaka wa 3, nari vice perezida, nayoboraga abana ba Sunday school iwacu na Batista, nagara abadeperi. Naje rero kuba umwadeperi nyuma, ariko iwacu n'ubundi n'abarokore b'Abatista. Icyatumye rero cyatumye nkizwa ni umugambi Imana yari ifiteho. N'ubundi nari umwana mu batambyi, ntago nari umwana w'ikirara. So ibintu byose nagiye nkora, ibintu nagiye ntoragura, ntago iwacu n'abarokore. Nagiye nandura uko ngize i Kigali, niho nagiye mfatirwa n'ibyo byose. Yego. Uri gushakisha ubuzima birumvikana. Hanyuma Imana igusanga mu kabari, ufite akabari, byagenze gute? Ndumva mbyibuka cyane hariya Nyabisindu, ntago nigize njya gusenga ngewe. Nakijijwe igihe abantu bagendaga babwiriza mu muhanda bavuga ngo Yesu araje, ngo mwihane, niho Imana yamfatiye. Ntago rero nafashe umwanzuro ngo njye mu rusengero, ahubwo nararyamye ndarota. Nta muntu wigeze umbwiriza, njye nararyamye ndarota. Ndota ndi mu rusengero, nuko naje. Warose inzozi zari zimeze gute? Nyine tubwire izo nzozi wazibonye gute? Okay, inzozi naje kurota rero, narose inzozi nteze iki gitambaro ubona nteze, ubundi nari mfite amadiredi, ndi umusitari nambara amapoketi, ariko nza kurota inzozi 3 nteze igitambaro nambaye ibi biteteye, nambaye ibiteteye n'amakanzu. Ubwo rero nazirose 3, ariko numva ibintu binteye ubwoba. Nahise njya gusobanuza umupasiteri w'umama, amubwira inzozi narose, ndota ndi kumwe n'abantu b'abagabo bambaye amakanzu, banyakira bafite ubwuzu bwinshi. Njya kumusobanuza ambwira ko ari igihe kigeze cyo gukizwa. Nuko nguko rero nagiye nza. Ubundi se ni ubwa mbere wari urose, kuki icyo gihe wagize amatsiko kujya gusobanuza ibyo warose? Okay, nago nyuma yaho impamvu nagiye gusobanuza inzozi, nanywaga inzoga, nari umusitari, nanywaga itabi, ibintu byose narabikoze. Ariko nje kurota zaje kuntera ubwoba. N'ubundi nari nsanzwe mbizi ibintu byo kurota, ariko nkimara kugwa, nkimara kuviriya mu Mutara nkagera i Kigali, ntago nahise ninjira mu bintu byo gusenga cyangwa ngo ndote. Nabibonaga ari ibintu bisanzwe, ariko uwo munsi mvugana n'Imana, ndumva navuganaga n'Imana, kuko iyo umuntu arose abavugana n'Imana. Rero byakomeje kuzajya binzaho, naba nanyweye n'agacupa nkarota, ariko nkabona ari ibintu bisanzwe. Rero nza kugira ubwoba bwinshi. Byari ku cyumweru mu gitondo, nsanga umupasiteri nabwo naraye ndose inzozi, ndagira ngo usobanurire. Rero azinsobanuriye ambwira ko ari uwo munsi wo kugira ibicyo gukizwa. Nicyo gihe nahise nangirira gusenga. Imana igenda ibimfasha mu nyine. Abikubwiye icyo gihe urumva wagiye ufite amatsiko, tumva ibyo ari byo, arakubwira ko ugomba gukizwa ari cyo gihe. Wabyakiriye ute icyo gihe? Byaje kungora cyane kuko narabigerageje. Nari mfite umusatsi mwinshi, nakundaga umusatsi cyane, nakundaga inzara, nari mfite inzara zisongoye, nyine ndi umusirimu. Buri cyumweru najyaga gusigisha inzara. Ubwo rero yagiye ambwira amahame ya ADPR, ariko itorero nari nakirijwemo nagari rya ADPR, ariko yagendaga ananiza cyane, akambwira ati uzahanagura inzara, uziyogoshesha umusatsi, uzakuramo amaherena. Nago byaje kunyorohera, ariko kubera ko ari umuhamagaro w'Imana naje kubishobora.
wabishoboye ute byagufasha igihe kingana ute kugira ngo ubashe kujya muri uwo murongo neza? Byabanje kungora kubera ko nkimara gukizwa nasenze ibyumweru 2 ambwira ko akabari ngomba kugahagarika. Arambwira ati nta muntu usenga ucuruza akabari, ariko ntabwo nahise mbireka, ahubwo nakomeje ngenda nsenga nkabaza Imana, nkora n'ibintu bya nibature. Nakoze nibature ncuruza akabari, nakoze nibature ncuruza akabari, nava muri nibature nkagenda nkanywa inzoga, nkakora ibyo nakoraga, ariko nabikoraga ndi gusaba Imana, nkavuga Imana ibintu ntabwo nabishobora kumara umunsi nanywe agacupa. Itabi ry'Imana yaramfashe mitanzi ndireka, ntabwo nigize nkomeza kurinywa, ariko inzoga yo byarangoye kuyireka. Yagiye amakondisiyo rero zinaniza cyane, arambwira ngo naguzacuruza akabari, naguzagira imisatsi, naguzajya usigisha, naguzajya wambara amapantaro. Nakundaga amapantaro, nta jipo nimwe nari mfite. Byari ibintu bikomeye cyane, agenda ananiza cyane. Arambwira ati nukuzajya umera nk'abadeperi ukiga gutega ibitambaro, nabyo byabanje kungora, ariko nkomeza gusaba Imana imbaraga. Hanyuma akabari naje kukareka rero nshinga boutique. Wakaretse hashize igihe kingana gute? Ibyo ntabwo byakuvunnye cyane? Nakaretse hashize igihe gito, kuko njyewe nkimara kwakira, nkimara kurota, numviye umwuka. Nacuruje akabari ibyumweru 2-3. Ku cyumweru cya 4 nibwo nahamagaye mama mubwira ko nakijijwe. Ambwira ko rero ari ibintu bitunguranye, ariko nawe ntabwo yigize byakira neza, ahubwo yagize amatsiko yo kuza kundeba ngo arebe koko niba narakijijwe. Akimara kuhagera rero natangiye gushaka abakiriya bangurira amakesi, amakontwari. Kubw'amahirwe hari ibyo nagiye ngurisha bimwe, hari n'ibyo nasizemo nk'intebe ntabwo nigeze nzigurisha, ameza nagurishije ibindi bintu by'ibikoresho bitandukanye, ariko ibyo bintu nabisizemo. Ariko nyamara kubisigamo ari ijambo nibuka, yari umupasiteri waje kundeba yumvishe ko nakishijwe, yambwiye ijambo rikomeye cyane ku buzima bwanjye. Arambwira ngo hungu udapfa, ambwira ko ariko Imana imubwiye. Nicyo gihe rero natangiye nkizwa, nshinga boutique, nabyo birangora, biza kurangira mbuze n'amafaranga yo kwishyura inzu. Wa mupasiteri ahita antwariwe mu rugo. Antwariwe mu rugo, anyigisha gusenga, birangora cyane, birangora bikomeye. Ariko nyuma yaho naje kwakira ubuzima nyine nisanzemo. Namaze amezi 7. Namaze amezi 7 mbiwe mu rugo, ariko ntari nakira ibintu byambayeho. Pasiteri yakubwiye ngo hunga udapfa, niki yakubwiraga ngo hunga icyo gihe? Kubera ko nari baze gukizwa kandi karitsiye nari ndimo, ninjye mukobwa wacuruje akabari hariya Nyabisindu, ninjye njyenyine wacuruzaga akabari. Ubwo rero byaje kugorana, ariko nza guhura n'abakozi Imana baza kumfasha gusenga. Rero Imana imuntumaho arambwira ngo nimunge napfa, hanyuma nanjye mpita mpunga. Yego. Urakijijwe, winjira mu buryo bw'amasengesho, wari umuntu usanzwe wimenyereye ubuzima busanzwe bw'isi, reka mbwite ubw'isi wenda. Noneho gutangira gukora umurimo w'Imana byo byaje gute, byatangiye ryari? Gutangira gukora umurimo w'Imana rero nabyo ntabwo byaje kunyorohera. Ndabyibuka ncuruza boutique, umukecuru yaje kunsigariraho, hanyuma duhita dukora sorote. Nasengeraga mu macaci, bari bafite sorote yo ku Cyangugu. Cyangugu twagiyeyo rero, tugezeyo nibwo nahawe kado bita umwuka wera. Ubwo nahawe kado wayiguhaye? Ni umwuka wera nyine, ni Imana yamaye umwuka wera. Umukozi w'Imana yaramaze kumbwira ko Imana igiye kumpa kado, ariko nkagira ngo ni amafaranga ko ariyo nashakaga, ntabwo ngiye nari nzi ko ari umwuka wera, kuko ntabwo nari mbizi nyine, nari nkijwe vuba. Ariko aza kumbwira ngo uravayo, Imana iguhaye kado. Iyo kado rero Imana yaje kuyimpa. Twageze ariko 5, 6, ku cyumweru saa 9 nibwo nari maze kuzura umwuka wera. Byambereye ibintu biryoshye, nahereye nkorera Imana. Washakaga amafaranga, hanyuma baguha umwuka wera, wabyakiriye ute? Nashakaga amafaranga, Imana inyihera umwuka wera, ariko nayo yambwiye izimije, imbwira ko ari kado. Rero iyo umuntu akubwiye kado, kandi urabizi ko umwuka wera akorera mu bantu, Imana rero yakoresheje umuntu ambwira neza ko Imana impaye kado. Nkagira ngo rero kubera ko nacuruzaga boutique mbona byananze,
ndavuga ni Imana noneho Imana ishimwe kuko Imana impaye kado buriya amafaranga igiye kumangaza ngakomeza akazi kanjye kuko nta kintu nakoraga byari bingoye kuko kubona amafaranga yo kurya kwishyura inzu byari ibintu bigoye cyane rero kandi boutique iyo icuruza ukarya ukishyuramo n'inzu ushiduka birangiye iyo udafite ahandi hantu ukura urumva nyine njye nishakiraga amafaranga Imana imereza umwuka wera umwuka wera ni umwuka ntafatika sibyo ntagaragara wabwiwe n'iki ko wamuhawe nabwiwe n'iki ko nahawe umwuka wera ubwo ngubwo cyari nk'igiterane twahawe umwuka wera turi babiri umugabo nanjye kuko Imana yari yabitubwiye turimo kugenda muri kwasiteri itubwira ko tugiye kubona kado ariko twitegura twese iyi gift tugiye kubona byarangiye twese twuzuye umwuka wera nyine niho nahereye nkorera Imana nibiye bimenyetso wabonye icyo gihe byakugaragarije ko umwuka wera yakugezemo ibimenyetso nabonye rero byangaragarije ko ari umwuka wera nanjye najyaga mbabona bahanura nkabona bavugira Imana ariko nkagira amatsiko nanjye yo kuba Imana yawoma ibimenyetso rero nyine naje gufatwa n'umwuka wera nyine umwuka wera nagafatika nanjye rero byaje kurangira nyine Imana impaye yakado y'umwuka wera yo kuzura umwuka wera utangira kuvuga mu ndimi abantu barumirwa nubwo byaje koroha byabaye ibintu nanjye byanunguye ku buzima ariko byaranshimishije cyane nicyo kintu nabonye mu buzima cyanryoheye kuko nkimara kuva iyo ngiyo Icyangugu naje ndi umuntu udasanzwe kuko nagiye mu ndimi mara nk'amasaha 3 tuvayo twavuye ku cyumweru nimugoroba ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ndota nyine ndahantu mu butayu ndota ndi gusenga ariko ntegereza bya bihe nigize kugira ko bigaruka ndabibura umwuka wera ajya agenda hanyuma uba winjiye mu buzima bw'umwuka wera bw'ubuhanuzi wabonye bumeze gute ukurikije na bwa buzima wari warabayemo mbere ubuzima nkurikije n'ubuzima nabayemo bwa kera bwo kuba umusitari kuko ubuzima bwo mu isi cyangwa mu buzima busanzwe budakijijwe nabwo navuga ko ari bubi kuko ni igihe cyabwo igihe urimo ntabwo wagitesha agaciro ahubwo ukoresha imbaraga muri cya gihe urimo ntabwo rero nabyo napfa kubitesha agaciro kuko nabyo icyo gihe Imana naho yarantunze ntabwo navuga ko itari hari kuko Imana ivubira ababi n'abeza ntabwo ikunda abantu bakijijwe gusa kuko twese yaturemye iradukunda ariko ubuzima bwaje kunezeza ninjiye mu gakiza ndabyibuka nari umushuti wanjye wamaye Bibiliya y'abadive ambwira ati ubwo ugiye muri sorote twara Bibiliya ariko nubwo ari y'abadive nta muntu uri bumenye ko ufite y'abadive nawe uraba ufite Bibiliya nta muntu uri buguhagurutse ngo usome ijambo ry'Imana barabizi ko ukiri umwana mu gakiza ntabwo baguhagurutsa uracyari umuntu wiga ariko ni ikintu cyanejeje kuzura umwuka wera ni byiza biramfasha bituma nasubira muri bwa buzima nahozemo ukiri muri bwa buzima waba warigeze utekereza ko ushobora kuzaba umuntu w'umukristo ukomeye ku rwego rw'uyu munsi nkiri muri bwa buzima rero bwa mbere narakizwa n'ubundi nari mfite amakuru y'Imana ariko ntabikora ngo numvaga ari ibintu by'inzozi bambwira urabona iyo umuntu akubwiye wenda ngo uzakorera Imana uri umusinzi cyangwa usambana uba wumva ari nka televiziyo kubera ko icya mbere ntabwo bya bintu birimo y'amasezerano ntabwo agira ahantu ahagarara ubwo rero narabyumvaga n'ubundi ariko maze gukatishaho ikirenge nabwo navuganye n'Imana kuva ninjiramo mu bintu by'Imana navuganye n'Imana kugeza aya masaha uri kumbona byarenze rero binsohoreramo Imana igenda impa imbaraga imvana mu bya kera inzana mu bundi buzima ubu nabaye mushya mu yandi magambo turi kuganira n'umuntu mushya hanyuma umwuka wera agira impano cyangwa se ingabire zitandukanye wowe wabonye izihe umwuka wera agira umwuka wera ndawuvuga ukuntu umwuka wera hari ukuzura umwuka wera ukavuga mu ndimi hari ukwerekwa visikari nyine ureba umuntu ukamenya iby'Imana iri kukubwira mutana ari kumwe noneho hari no kurota ni impano imwe ariko zose byitwa umwuka wera impano y'urukundo nayo yitwa umwuka wera umwuka wera navuga ibintu byinshi umuntu afite umwuka wera agira urukundo umwuka wera ni umufasha
udufasha. Rero naje kugirirwa umugisha nyine Imana imiyo kado ndacyayifite, kandi ku bw'imbaraga z'Imana cyangwa n'icyatumye inkura hariya hirya hariya abandi bakobwa bakiriyo, hariya abandi bakiriyo, icyatumye inkurayo nizera ko izakomeza kumfasha. Yego. Utubwiye izo mpano zitandukanye, indimi, ubuhanuzi, kubona ibyo wenda uko bimeze ubuzima bwe, urukundo n'ibindi. Wowe izo wihariyeho cyane noneho niziye? Ntabwo navuga wenda ko arizo nihariyeho, kuko umwuka wera ni nko gufata igi urabizi iyo urirekuye rihita rimeneka. Igi rifite mu ntoki ugahita urirekura urababara cyane, kuko ntabwo wabona ubundi bushobozi bwo kongera kuryita igi. Ngo umwuka wera rero nk'uko natangiye mbigusobanurira, ni impano Imana iguha, ariko bigasaba ko uhora uyisigasiye, kuko Satani arayirwanya. Nagiriye umugisha rero nyine byose Imana irabimpa, yaba ari ukuzura umwuka wera, kuvuga mu ndimi, gukorwa ku maso, nta kintu nayishinze. Byose yarabimaye, hanyuma impa n'imbaraga zo gukomera mu gakiza, uku nguku nyine uri kumbona. Uvuze ko umwuka wera ari nk'igi ugomba gusigasira bitameneka. Hari ibigeragezo bikomeye ujya uhura nabyo muri uru rugendo? Bikomeye cyane mpura nabyo, ariko cyane nahuye nabyo aribwo nyimara gukizwa, mara ukwezi kumwe nuzuye umwuka wera, ukwezi gushize kumwe nibwo Imana yampaye umwuka wera. Hanyuma rero nkimara kwinjira muri uwo mwuka wera, gusenga, urumva abantu n'ubundi twabanye curuza akabari, n'ubundi turacyari kumwe. Turaturanye. Iyo mvuye kuvuga ubutumwa mbacaho bakambaza n'ibintu byinshi, bakambaza se Imana iracyagukomeje, dufite amakuru kusenga, nyine nabo turacyari kumwe. Harimo n'abantu nagiye mbwiriza, nyine arabo turirimbana muri korali ADPR Remera. Nagiye ngirirwa icyizere, ndirimba muri korali, ndemera ibintu by'amafamiye, nyobora famiye imwe i Remera. Mu mafamiye 8 mfite famiye imwe nyobora yitwa Kesia, ese abantu barimo muro nziza. Ubwo rero bantu turirimbana harimo bamwe nagiye natuza agakiza. Hari abazabatizwa ejo bundi nabo mubo mwagiye mubana muri buriya buzima, harimo bagiye kubatizwa. Harimo n'ababatijwe, noneho harimo ababatijwe, harimo abayobozi n'ubundi tuyoborana, bose bamwe twabanaga hanze. Imana yagiye impa imbaraga, cyangwa se Imana igikondero. Abantu barankunda cyane, barankunda kubera ko ntago njya mvuga ubuhamya, kuko ubuhamya bwanjye ahantu ntuye, ahantu nakirijwe, ahantu nacuruje akabari naho nakirijwe, ahantu nambariye ubusa, nambara mini cyangwa nambara pocket, biriya muzi pocket, amadeshire, ibintu bitandukanye. Ibyo bintu byose nabikoreye muri quartier. Ubu tuvugana rero n'ubundi niho nkiri, kandi ni naho ndirimbira, ni naho nsengera abantu. Ariko Imana ivuga ngo ahantu wasebeye ni heza gutabarira. Topi destiny. Ariko se buriya kwambara pocket, deshire, mini, kugira amadirede ku mutwe ni icyaha? Ntago navuga ko ari icyaha, kubera ko natangiye nkubwira ko ikintu ukora kigufitiye inyungu ntago ushobora kucyita icyaha. Cyakora abantu bandi bo batagendana nawe cyangwa bakubona bafite indi sura bagushyiramo, kuko hari uyu wambara pocket biterwa nuko bikunze, ariko mu yandi magambo abandi ntago biba bibanejeje. Bakonusha kubona uri umusore mwiza, akabona wambaye deshire cyangwa se wambaye pocket, ko akari igihe cyawe we wumva ko ari byiza, ko bati n'umutima wanjye ntago ncira urubanza. Ariko abandi bantu muri kumwe bo bashobora kutabibona neza, kuko icyo gihe byose narabikoraga, nkambara pocket, suviri hejuru, ndi umusitari nyine, dread zigera mu mugongo. Urumva ntago umwadeperi yambona abone ko ndi umurokore, ntago yambona wabone ko ndi umurokore, kubera ko afite karakterize agendeyeho, cyangwa se z'itorero. Urabona kwambara ibitambaro, amakanzu maremare, twebwe muri ADPR ntago biba bisobanuye agakiza, ariko bisobanuye umuco ahantu tuvuka. Ntago kukwambara gutya ntago ari byo bisobanuye ko dukijijwe, ahubwo ni umuco wo mu rugo nyine aho tuvuka. Niyo mpamvu muba mugomba kwambara nka kuriya nyine abadeperi baba bameze, biriya bindi mukabireka. Noneho ndashaka utubwire ku buhanuzi. Muri iyi minsi hari abavuga ko hari abahanuzi babeshya, bagahanura ibitari byo, rimwe na rimwe biri no mu nyungu zabo. Hakaba n'abahanuzi nanone bavuga ukuri, bagahanura ibintu bikaba. Abo bantu umuntu yabatandukanya gute? Murakoze. Ibintu nk'ibyo ngibyo rero by'umwuka wera, gusa
ikintu navugaho hari kugira impano ariko ukagira n'umuco. Imana tuvuge niba umubyeyi agukunze akakugurira agapantaro kamuhenze, umubyeyi yifuza ko wajya ugafata neza kubera ko aba yaragatanzeho amafaranga menshi, yego. Kuko iyo ugafashe nabi ntabwo uyu mubyeyi yongera kukugurira umwenda w'agaciro, akugurira ibintu abonye. Ku bintu rero by'umwuka wera cyangwa abantu bavuga ngo abatekamitwe, urabizi ko bajya banabivuga ngo aba ni abatekamitwe, umuntu ntabwo ari umukozi w'Imana, bavuga ibintu byinshi bitandukanye. Ntabwo rero navuga ngo wenda abantu n'abatekamitwe, ahubwo biterwa n'umuntu uko ameze, biterwa n'umwifato ufite. Urugero wenda nkanjye Cynthia nanditse amateka atari meza mu gihe cyanjye, ntabwo yari meza, ntabwo yarashimishije abantu b'abarokore bajya mu ijuru, kuko Imana yo yari ifite umugambi. Hari n'abantu benshi cyane turirimbana cyangwa se dusengana, so bajyaga bancaho, bajyaga banyuraho nambaye gutyo pocket, ndi umusitari. Ndibuka hari umubyeyi wigize unyuraho andebye ararira kuko rero nambaye meni iteye ubwoba. Ago rero twakubitanye amaso rero, ariko ahita mbona ararize. Aravuga ngo umubyeyi wakubyaye, yego hari n'ibindi bintu yongeyeho, ariko ntabwo byari ngombwa kuko njye ntabwo nari mbyitayeho. Ngo ijipo yanjye rero narayiguze nyikunze, nyitangaho amafaranga yanjye, nyambara numva nyuzwe. Ntabwo ikintu wakunze umuntu yakigukuramo, cyangwa biriya bavuga ngo umuntu ngo wasengera umuntu ngo Imana ikamuha agakiza. Igihe kitari cyagera ntabwo Imana yabikora. Igihe kitari cyagera ngo imwigishe. Yari impamvu yancishe mu kabari, ikancisha mu kazi ko mu rugo, ikancisha mu buzima bwose butandukanye, byari ukugira ngo igihe nikigera nanjye nzabashe gukomeza abandi bantu. Ikintu nabasha kugusobanurira ku kintu warumbaje cy'umwuka wera, umwuka wera ni impano ikomeye, ariko iyo utayikoresheje neza nyine biba ibibazo. Iyo utayikoresheje neza ngo ugire umwifato, ugire ukuntu wifata, abantu muhura baba batandukanye, usenge n'Imana. Urumva ntabwo wajya kubwiriza utabanje kujya gusenga ngo ubaze amakuru y'icyo giterane. Nk'urugero, iyo ugiye gukoresha nk'igiterane cyangwa ugakorera nk'ibindi bintu, ubanza kubisengera. Nibaza ko abantu bavuga ko ari abatekamitwe, abantu batandukanye, ntabwo ngewe nzi ukuntu nabifata, ariko iyo ivuze urabimenya. Iyo Imana ivuganye nawe, apana umutekamitwe. Hari igihe umuntu wenda ashobora kuvuga ati mbonye Imana inyereka ko wenda urwaye kanseri, byagiye bibaho kenshi cyane, ati wenda urama amafaranga aya n'aya. Iyo utangiye rero kuzura umwuka wera ugashyiramo ibintu by'amafaranga, burya umwuka wera aragenda. Ntago umwuka wera akorana n'abantu babeshya. Wowe ku giti cyawe wari wahura n'umuntu nk'uwo nguwo uhanura ibintu muri ubwo buryo? Twigize duhura, ariko nari maze igihe gitoya nkijijwe. Turahura, arambwira ati Imana yanyeretse ibi n'ibi iwanyu, ambwira n'iwacu kabisa, nsanga niho n'ibimenyetso bifatika, asaba amafaranga makeya, 8,000. Ntabwo nari nagasobanukiwe iby'impano cyangwa nsobanukirwa n'umwuka wera icyo ari cyo, ariko kubera ko ngewe nikundiraga amafaranga, yazanye mu bintu by'amafaranga nyine mitamureka. Ndavuga ati wapi, Imana se kitarya amafaranga. Hari uburyo se umuntu ashobora kuba yatandukanyamo umuhanuzi wo muri ubwo buryo n'uhanura noneho ibintu bya nyabyo? Hari ukuntu wabatandukanya cyane. Ni ukuvuga urugero, ukuntu wabafata abo bantu uko ari babiri baje kuguhanurira. Tuvuge hari umuntu muhura mutaziranye pe, uzi ko nta n'icyerekezo, uzi ko nta n'amakuru agufiteho, ukavuga ati Imana irambwiye ngo, urugero urabizi Imana ikunda kutubwira ko izaduha imodoka, kubera ko burya Imana izi ubwenge, ntabwo izatubwira ko izaduha amasuka kandi Kigali tudahinga. Burase n'Imana ibivuga cyangwa se wenda aba yabonye ko uyikeneye? Ni Imana ivuga. Hari igihe ivuga wenda warigize ubimenye, cyangwa se wowe ufite karagiteri zawe nyine urimo, ukavuga ati sura muntu umanuriye imodoka buriya kandi nzi ko nta n'igihumbi mfite, buriya nibyo biratinda ariko birasohora. Hari igihe akurebera muri kasike urimo akabona ko uri umukire, akavuga ati Imana iguhaye imodoka, yego. Hanyuma rero niyo akubwiye gutyo ibintu byiza arabizi, abantu barabikunda, ariko ikubwiye ngo Imana ikuyeho impanuka, nawe uhita ubyakira vuba ukavuga ati kubera ko ndi mu muhanda nshobora gukubitana na ya manuka. Sinzi rero kuntu aba bantu twabatandukanya, ahubwo ijambo ry'Imana avuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Kandi noneho iyo umuntu aguhanuriye bisaba ko urabifata ibyiza, ibibi ukabishyira muri poberi. Katugaruke ku buzima bwawe busanzwe. Kare watubwiye ko hari umwana wabyaye mbere yo kuza hano i Kigali. Umwana bimeze gute? Ntabwo tugize kumva wongera kumugarukaho.
rero mfite umwana w'imyaka 9 agiye kujya mu mwaka wa 4 ni umwana w'umuhungu kandi anamukunda cyane. Ubwo rero mu buzima bwe busanzwe nabatangiye kubabwira ko mfite mama wenyine, uyu mwana abana na mama. Nanjye nkorera Imana muri Kigali. Ugize kumbwira ngo se ngo maze ngo guhagarika kwiga ugatwara inda nta bundi buzima yagize ucamo. Naciyemo mu buzima nabivuze ko nakoze akazi ko mu rugo n'ibindi bintu, hanyuma rero neza n'ibintu by'ubutayeri. Nagerageje gushaka undi murimo, niga imirimo y'ubutayeri, njya ngirirwa umugisha mwinshi wo gukundwa n'abantu, ntago nabura ukuntu mbaho. Ariko uyu mwana nabyaye afashwa na mama mu buryo bwo kwiga, ni mama umumfashije. Yego. Hanyuma uretse ku murimo w'Imana ukora mu buzima busanzwe utunzwe n'iki? Mu buzima busanzwe nizi ibintu byo kudoda, ariko hari igihe kubisobanura abantu bijya bigorana. Ugati se kuri umukozi w'Imana nakandi kazugira, urumva abantu bahita bikanga ko se ubaye hute. Murabibona ko ahantu ndi nyine ni muri ghetto. Mwasanze hano ni homba, ahangaha mubona niho Imana yanzanye, iba incumbikiye ahangaha. Paulo niwe wavuze ijambo ryiza cyangwa indirimbo, aravanga umwuka wanjye nuhera urupfu rukanjyana n'utagipfa. Tuvuga indirimbo igice cya mbere umurongo wa mbere, cyangwa se sinzi kuno nabivuga, igitero cya mbere yaravuze ngo mwisi turabashitsi. Rero no kuvuga ngo rero ahangaha uri kubona niho Imana incumbikiye. Utubwiye ko wize ubudozi, ni nabwo ukora? Nize ubudozi rimwe na rimwe kubera ntago mfite ibikoresho byo gukoresha, ariko nyine kubera ko nzwi meze nka kavukire maze igihe kinini cyane. Iyo ngira umugisha nyine mbona ikiraka matoriye nkagenda ngakora, iyo ngira umugisha. Yego, ariko ntago ari byo nkora, ndamuvuga butumwa kandi buriya birashoboka ko umuntu yakora kuvuga ubutumwa gusa bikamutunga bikamubeshaho ntagire ikibazo. Ni byiza. Ntago buriya Petero yasize urugo rwe, ndumva yarafite urugo, yaratunzwe no kuroba amafi, ariko Imana yaramushakaga. Hanyuma agira ibiki, asa nk'uwinangira umutima, aguma hahandi ku ruzi akazajya aroba amafi, ariko abura ikintu na kimwe yafate. Hagera agahera mu gitondo aroba ntagira ikintu abona, kubera ko yarishingikirije kuri bwa burobyi bwe, akavuga ati nzajya ndoba ifi umugore n'abana barye. Ariko kuko Imana yari yamushakaga, yayisibwira azafi ngo ntimwongere kuvaho muri. Koko Petero yarahageze kuri rwa ruzi, Imana yayisivuga ati izi fi nizongere kuva aha kugira ngo nze kubonana na Petero. Ubwo rero Petero araroba burinda bucya ngo nta kintu afashe, ariko nyanja. Hanyuma ngo Yesu ahingutse asanga nta kintu yigize abona. Ntabwo ati Petero ari kintu wabonye, avuga ati hoya, hanyuma kata hano tugende. Petero atangira gukorera Imana, asiga bya bindi yari afite. Kuvuga rero ko waba ucuruza se cyangwa se uri umutayeri nkuko natangiye mbikubwira, ntabwo bivuze ko utakorera Imana, Imana irabihombya iyo gushaka. Ubwo rero ndi umukozi w'Imana kandi cyane. Hanyuma wenda tugana ku musozo, hari ubutumwa wahereza abantu cyane cyane wenda bari mu buzima nk'ubwo wabayemo, ndetse n'abari mu buzima bw'ubukristo wenda nabo kugira ngo bakomeze baburimo batajegajega? Murakoze. Wenda abantu nabwira cyane ni ababyeyi. Nubwo wenda twabashije kubona agakiza, hariho abandi ba Cynthia bakiri inyuma. Ntabwo ari njyewe njyenyine wavutse mu Rwanda uzitwa Cynthia, hari abandi bari kuvuka. Nk'icyo navuga rero kuri ubu buzima bwanjye, iyo Imana igushaka ibyo wakora byose irakubona. Bana bakobwa rero basigayeyo cyangwa se abasore, ntago ari abakobwa gusa bajya babibirumbo ngo babyara igihe kitageze. Kubyara igihe kitageze ntabwo bivuze ko amahirwe yanjye yarangiye cyangwa amahirwe y'abandi bantu, cyangwa za ndazi kiri inyuma mu migina, ntabwo bivuze ko amahirwe yayo adahari. Kuko icyo nababwira cyo kugira ngo ubuzima bwabo buhinduke nuko bajya mu rusengero bagasenga kugira ngo ubuzima bwabo bumere neza. Ariko wenda ikindi kintu nagarutseho, natangiye mvuga ko igihe kitaragera Imana bitakunda. Impamvu ubona abakobwa bakiri hanze, abasore bagikora ibyaha nk'ibyo natangiye mvuga, nuko igihe cyabo kitaragera. Kandi ndushaho kubasengera kuko hamaze kuza abantu benshi, hamaze gukizwa umubare mwinshi cyane, kandi ari njyewe
bigiyeho barankunda cyane agiye tujye dufata umwanya wo kuganira n'abandi batari bakizwa kurumva ntabwo nigeze nimuka ahantu ndi bajya bansura rero zandaya n'abandi bantu bajya bansura tukaganira bakambaza ubuzima bwanjye bakabona ahantu mba nabo nkabasengera ariko imbaraga zo kuza bakambwira ko ari nkeya ariko hari menshi bamaze kuza abasore abagabo abakobwa harimo n'abakoze mariage harimo ab'Imana yagiye yubakira baba female nkanjye bari abasinzi n'abasambanyi twakundaga kujya kubyinira ahantu bita kuri agence niho natwe twajya kwishimira cyane tukagira kwishima tukagira umusangiro ariko iyo bageze muri cya gihe baranyibuka nyine kubera hari ibintu byinshi najyaga nkora bakanyibuka watubwiye ubuzima bayemo ukigera hano i Kigali nyuma uza guhinduka hari abantu warabanye nabo wafashije nabo bagahinduka nyuma yo kuba uhindutse ukaberera imbuto mbega ego barahari benshi cyane kandi n'ubu ngubu nkifasha barahari benshi bagiye bahinduka ku buzima bankurikirana kubera ko gukizwa kubera njyewe ni ibintu byoroshye kuko natangiye mbabwira ko aho ntuye n'ubundi ariho hantu nakoreye ibyaha nk'umuntu wakifuza guhura nawe gusengana nawe ndetse wenda no kuba mwagira wamufasha nawe wenda kujya mu nzira nziza y'agakiza hari uburyo yakubonamo yansanga Nyagatovu ahangaha nyine mwansanze nta bundi buryo bworoshye ubundi buryo bworoshye ntabwo biza gukunda kubera ko ntabwo mbikunda kujya mu ngo z'abantu kujya gusengera abantu keretse ari nk'umuntu urwaye nk'abapapa bafite nk'abana barwaye yego kuri telefone bambona byaterwa mbega n'inzira byacamo yego wayibahereza nta kibazo nayibaha 0788 14 96 46 hanyuma reka mbahereze niya WhatsApp urumva ibintu byagenze neza 0722 7 84 16 28 yego urakoze cyane wakoze kutuganiriza turagushimira inshuti za Afrimax TV ikiganiro twagiriraga hano kwa France cyangwa uzwi cyane nka Cynthia ni hano tugisoreje nk'abakomeje kugenda mbashimira mwese mukomeza kugenda mutwika ko muri kumwe natwe mu bice bitandukanye murimo nibutsa n'abatarakora subscribe kuyikora kugira ngo nabo badacikanwa n'ibyo tugenda tubategurira hirya no hino mwari kumwe nanjye Ngabo Jules Jean Pasteur ibiganiro byiza nk'ibi bihoraho kuri Afrimax TV nakagaruka.